tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Amashyi menshi. Wambitse impeta y'urukundo ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi. Umugisha imyewa mana we. Aya mashina yawe, aya mashina yawe, aya mashina yawe, aya mashina yawe, aya mashina yawe. Amen. Hallelujah, hallelujah. Zaburi nshya. Wow.
wahoze wari ubukwe mu rusengero Mana mu nzu yawe kandi tugushimiye ibyiza byose wateguriye uyu munsi wa none wafashije abashyitsi bacu mu rugendo wabarinze none ngaha amahoro natwe waturinze Uwiteka Imana yacu dukunda tugushimire muri kano kanya turi imbere yawe ubwoko bwawe abakozi bawe turagushima ibyiza byose wakoze mu bitambutse uyu mwanya rero turi imbere yawe ubukwe twagukweretse Mana kugira ngo Uwiteka kubane natwe muri gahunda zose ziri imbere yawe Uwiteka ufashe mu gahunda Uwiteka ufashe abaririmbyi Uwiteka Imana ufashe usezeranya mukwe n'umugeni kandi gahunda zose zo mushake mwami Mana nyaguhora kungo mu Uwiteka tanga umugisha Mana umuntu wese uri muri ubukwe Uwiteka nyiringabo tugakaza na karimu kugira umwami ibyo ushima kutugezaho kuduha mwami bijyanye n'ubushake bwawe byaguheje icyubahiro umugisha ukomeza kwiyongera abaryo duha Mana tubisabye Imana byose mu izina rya Yesu umwami wacu dusabye amen amen amashyi ku Mana ni umunsi utazagaruka uba rimwe gusa Yesu ashimwe wishime unezerwe Ejidi ni uwawe wo kurya ubusore ukawiherekeza inyuma hari santimetero 80 ubumubangamiye abicaye mukomeze mwicaye igihe cyo kurahira no gusinya turabazana imbere ku buryo murabareba neza nuri inyuma aramureba saba abadiyakoni umuntu urahaguruka mu musohore hanze sawa munyemerere twubaha Imana ari abahagaze n'abicaye twubahe uyu mwami wacu ko no kubaho Mana turagushimiye mu izina rya Yesu turagushimiye ko watanze amahoro turagushimiye ko turamukije turambuye amaboko biremera turambuye ingingo zose twumva birakora none tugeze kuri uyu munsi w'ibyishimo n'umunezero mwami Imana yacu by'abana bacu turagushimiye kubw'imiryango yababyaye turagushimira bw'imiryango yabaye uburere turagushimira kubw'itoro ryabareze uyu mwanya mwami mwanya mwiza mwanya umukozi wawe agiye guhagarara turamusengeye mbaraga z'Imana zuruke zibane nawe mbaraga z'Imana zimushyigikire tutatangije inama mbi zose z'abadayimoni tutatangije imyuka mibi muri iri teraniro tutatangije abadayimoni muri iri teraniro tutatangije sekibi muri iri teraniro aza amavuta y'Imana amanuke umushoboze mbaraga z'Imana zimukoreremo kandi umwanya wose agiye kumara ahagaze mwami ntabariwe ahubwo izina ryawe habwe icyubahiro tugukomeye amashyi tukuvugirije impundu kumushyigikira kandi ukamukomeza none n'iteka ryose amen Haleluya haleluya arakoze urangije gusenga Yesu amuha umugisha kandi amugirire neza turacyavuga ibyishimo by'uyu munsi kandi tubirimo nkuko Imana yabiduhaye reka nibutse abasore n'abakobwa mwihangane mushingiye ku nama z'ijambo ry'Imana umubyeyi waturemye kandi mwihangane mushingiye ku nama z'ababyeyi bababyaye bakabaheka mu mugongo kuko ni ibikoresho by'Imana mu kubaha uburere bwiza uyu munsi ntuzabacike kuko uyu ni umunsi mwiza mu buzima bw'umuntu hano mu isi iyo uhombye uyu munsi uba uhombye ikintu gikomeye ubwo rero tubasabye kwihangana mwigire kuri Savier na Egidiye ngira ngo bashobora kubabera urugero rwiza ndetse n'abandi tubifurije ibyo rero abasore n'abakobwa mutaragera kuri uyu mwanya kandi hamwe no gusenga twiringiye yuko namwe ari uko bizagenda nimugira kumvira no kubaha reka rero dushimire ababyeyi b'impande zombi batahwemye gutanga uburere bwiza nk'uko Imana yababashishije kubyara kandi tunashimira itorero umubyeyi
utanga uburere bushingiye mu ijambo ry'Imana, ko atahwemye nawe gutanga ubwo burere. Tunashimire Xavier na Egide bagejeje kuri uyu munsi w'ibyishimo n'umunezero imbere y'itorero ry'Imana, imbere y'Imana n'imbere y'ababyeyi babo. Mwese Imana ibahe umugisha. Muri uyu munsi rero reka dukomeze dusabe Xavier na Egide yabahaguruke. Ihangane muhaguruke, ihangane muhaguruke. Yego, turabaza abakobwa bari muri iri teraniro ko haba hari uwigeze aganira na Xavier nyuma akaza kumuhinduka biciye mu bundi buryo tutamenye. Yaba hari ufite ijambo uyu munsi ati ntabwo nemera yuko uyu muhango ukorwa? Hari umukobwa waba uhari? Ndabona ntawe. Reka tubaze abasore bari muri iri teraniro, haba hari uwaganiriye na Egide noneho uyu munsi bikaba bihindutse, yarerekeje mu yindi nzira, yikundiye undi, bigahinduka bitarigeze bimenywa, akaba hari akavuga ati nyabuneka hari uyu munsi wa none nubwo mpindutswe ariko mfite ijambo. Yaba hari? Ngira ngo no mu basore ndabona ari ntawe. Mwakomera Imana amashyi. Turabaza musaza w'umukobwa niba ari hano hafi. Niba ari hano hafi yahaguruka akigira hino, bakamuha ka mikorofoni kugira ngo nawe tumubaze. Mufungurire ka mikorofone aho ngaho. Urakoze cyane. Turagira ngo tukubaze, ubukwe bugera kuri uyu munsi bufite ibyiciro bubanzirizamo. Hari icyiciro cy'umuryango, ababyeyi b'impande zombi babanza kuganira bakumvikana. Iki cyiciro gisozanwa n'inkwano. Hakabaho n'icyiciro cya kabiri cy'amategeko agenga ubuzima bw'abaturiye igihugu mu mibanire yabo, nacyo kibaho mu gusezerana mu buyobozi bwite bwa leta. Batubwira niba ibyo byarabayeho, byararangije gukorwa cyangwa bitarakozwe. Ibyo byarakozwe. Mumumpera amashyi cyane. Turagusaba rero n'ikimenyetso cya kabiri, uratambuka witonze, fata akaboko ka mushiki wawe ugahereze Xavier kugira ngo tumenye ko byakozwe koko. Ugarukira aho ntujye kure. Amashyi, amashyi, amashyi. Urakoze cyane. Yesu aguha umugisha. Wakongera ugasubira mu byicaro aho wari wicaye. Abarimo gufata amakuru namwe muyakurikirane neza hatagira aza kubacika. Turagira ngo tubaze umubyeyi itorero ko muduha uburenganzira mukatwemerera kugira ngo dusezeranye Xavier na Nirere. Ubwo tumaze kubona uyu munsi ibiwubanziriza byarakozwe byose,
murarambura ibiganza muvuge ngo tuguhaye uburenganzira. Murakoze, Yesu abaha umugisha. Reka tubasabe bicare gatoya kuko ibyo tugiye kuvuga si iminota myinshi, ni igihe gito, ariko ntabwo turabivuga bahagaze. Reka tubafashe bicare. Turagira ngo mudutege amatwi mwumve icyo Imana ivuga kuri uyu munsi, mu kintu cyanejeje Imana kandi cyiza irema ibintu byose. Mu gitabo cy'Itangiriro mu bice 2 ku murongo wa 18, Imana yaravuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Muri iryo jambo harimo ingingo zikomeye, ariko ikintu kirimo cyane ni ibyishimo Imana yagize ibonye yuko Adamu adakwiriye kuba wenyine, imuremera umufasha umukwiriye. Impamvu rero nuko iyi ngingo igendana n'uvuka uwo ari we wese, igihe kiragera bikagera kuri uyu munsi, Imana igategura, kandi yarangije gutegura nanone uko yabonye ko umugabo adakwiriye kuba wenyine, igategura uwo bakwiriye kubana nk'uko uyu munsi biri. Muri iyi ngingo hakabonekamo nanone indi ngingo ikomeye yo kwerekana yuko umugore ari ingenzi mu buzima bw'umugabo. Umugore ni ingenzi mu buzima bw'umugabo, kandi umugore ni mwiza cyane nanone mu buzima bw'umugabo. Dukoresheje aya magambo ushobora kwibaza no gutekereza amahane abaho, hakabaho divorce, hakabaho no kwicana mu buryo butandukanye, ingo zigasenyuka, ukibaza ngo bigenda bite. Nta handi bikomoka, burya ni icyaha nicyo cyazanye ibyo, ariko mu buryo bwo kwizera Imana no kuyubaha, Imana ubwayo irinda urugo, kuko umwanditsi umwe wa Zaburi yaravuze ngo iyo Uwiteka atubatse inzu, umwubatsi wayo yubakira ubusa. Bishatse kuvuga yuko ingo zacu zikwiriye kubakwa n'ukuboko kw'Imana. Muri iyi ngingo tubonamo umugambi w'Imana. Iyo dusomye igitabo cy'umuhanuzi Maraki bice 2 ku murongo wa 15, Imana yabwiye Abisirayeli irababwira ngo igihe yaremaga umwe, suko itari ifite umwuka usagutse cyangwa imbaraga zo kurema undi nk'uko yabanje kurema Adamu imukuye mu mukungugu. Ahubwo impamvu Imana yaremye umugore imukuye mu rubavu rw'umugabo, kwari ukugira ngo urubyaro ruzakomoka hagati yabo ruzakure rwubaha Imana. Bishingiye kuki? Tugarutse mu murongo wa 24 muri bya bice 2 igitabo cy'Itangiriro, Adamu amaze kubona Eva yaravuze ngo uyu ni akagufwa ko mu magufwa yanjye, ni akara ko mu mara yanjye. Bivuga ko we n'umugore we ari umwe, nta kintu gikwiriye kubatandukanya cyangwa ngo hagire icyajya hagati yabo cyababera impinduka ivuga ngo njye nakomotsa hanjye nakomotsa. Burya rero umugore akwiriye kumenya ko iwabo inkomoko ye ari mu rubavu rw'umugabo, ibyo akabizirikana. Impamvu Imana yavuze ngo kwari ukugira ngo urubyaro ruzabakomokaho, nuko ubwuzuzanye, ubufatikanye, ubwubahane, guhana agaciro, kumenyana kwabo byari kuba ubuzima bw'abana babakomotseho, abantu bakororoka muri ubwo buryo bafite indangagaciro nziza bakomora ku babyeyi babo. Ibindi biza nyuma ushobora gutekereza, ibyo ni ibijyanye n'icyaha cyagiye kizana amakimbirane, kikazana ingorane, kikazana ubutandukane,
ariko si uko imana yari yarabiteganije, si nuko yabiremye. Yari yararemye umuntu ari mwiza, ari nayo mpamvu yavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Ari nayo mpamvu Adamu amaze kubibona, wari uremwe muri bwa buryo bwiza, yanejejwe n'uvuye mu rubavu rwe, aramumenya asanga ari wewe. Aricyo gituma yavuze ngo ni akagufwa ko mu magufwa yanjye, ni akara ko mu mara yanjye. Amwita izina umugore kuko yakuwe mu mugabo. Dushingiye kuri ibi rero twavuga ngo Xavier na Egidia, uyu munsi wa none ni uwanyu. Mu minsi mwari mumaze mutaziranye, ntimwari kumenya ko muzamenyana, ariko umwami Imana wabaremye niwe wari uzi neza yuko muzamenyana mukagera kuri uyu munsi. Ubwo rero nujya umubona jya umenya ko ari akagufwa ko mu magufwa yawe, kara ko mu mara yawe, kandi rero nakubona amenye ko yakomotse mu rubavu rwawe. Igikurikiyeho umugisha Imana itanga w'abana, bazakurane uburere bwiza bazavoma kuri mwe, ari mwe soko y'ubuzima bw'abana banyu Imana izabaha. Yesu abaha umugisha. Mu kubaka urugo rero bifite inzira binyuramo. Turasoma ijambo Pawulo yavuze, urwandiko yandikiye Abefeso, ibice 5, duhereye ku murongo wa 22. Mu nyandiko ze yabanje gutanga inama ku mugore. Ranzi ravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, nawe ni nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Iyi ni inshingano muri cya gihe cyo gukumira amakimbirane, muri cya gihe cyo gukumira ibibyara divorce, muri cya gihe cyo gukumira ibituma haza amahane, muri cya gihe cyo gukumira ingeso mbi, muri cya gihe cyo gukumira ibituma abana twabyara badakurana uburere bwiza badukuyeho. Nuko uhagarara mu nshingano ikureba. Pawulo wari umwigisha, ari umubwiriza butumwa bwiza, nawe yarasobanukiwe ikintu kijyanye n'amahane yabubatse ingo n'inkomoko zayo. Ibyo bintu Pawulo yarabizi, yarabisobanukiwe neza mu buryo nta muntu n'umwe utabonaga ibyo, ariko atekereza kububatse ingo, asanga hari ikintu umugore ashobora gutakaza cyatuma urugo rusenyuka, asanga umugore akwiriye kuba afite inshingano ikomeye yo kugandukira umugabo cyangwa kumwubaha muri byose. Ari nacyo ubu Nirere akwiriye gutegera amatwi ku nshingano imureba. Arangije ahuza umugore n'itorero Yesu yacunguye, Yesu yabambiwe, rimutegereje kuba umukiza waryo nyuma y'ubuzima dufite. Atekereza uko itorero rigerageza kubaha Kristo, rimwubaha riti. Ikintu cya mbere nuko abagize itorero bamenya aho bari ahariho, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo naho intebe y'ubwami bwa Satani iri, bamenya uwo mwanzi wabo ubahiga amanywa na nijoro. Iyo bamaze kumumenya, icya kabiri bakora ni ukudateshuka mu gusenga. Icya gatatu bakora ni uko ikintu icyo ari cyo cyose gitumye usitara
watura icyaha cyawe ugasaba Imana iki? Imbabazi. Ibyo rero biri muri ya nzira yo kubaha, biri muri ya nzira yo kubaha, kuko uwo wubashye ntabwo umwifuriza ibibi, ntunamutekerezaho ikibi, kandi ntiwifuza kumukorera nabi, ahubwo igihe cyose uhora utekereza kumukorera ibyiza, kandi ukanategura uburyo bw'iminsi y'ubuzima bwawe nawe, ko hagati yawe nawe hataboneka ikizinga. Pawulo rero afata urwo rugero kugira ngo yigishe abagore inshingano yabo ikihagazeho. Ikindi yavuzemo, yaravuze ngo umugabo ni umutwe w'umugore nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero. Navuze ijambo rivuga ko umugabo akwiriye kumenya ko umugore ari ingenzi mu buzima bwe, ariko nanone umugore akwiriye kumenya ko umugabo ari uw'agaciro mu buzima bwe. Cyo gituma umunyarwanda we yaciye umugani aravuga ngo akamuga karuta agaturo. Burya yamenye ko umugabo ari ingenzi mu buzima nawe bw'umugore, kandi akwiriye kubahwa. Ni ngombwa rero Egide yakukurikiza itegeko ry'Imana kugira ngo wirinde ibishobora kuzazana ikibazo hagati yawe na Saviye. Murongo wa 25 akavuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira, ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyira rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda, Imana idusange. Iyi ni inshingano nziza cyane, ariko kugira ngo ushobore gutunganya inshingano Saviye, ni ukubaka ikintu cyitwa urukundo. Urukundo rero rugira ingingo ikomeye, ntabwo rureba amakosa, ahubwo rureba uyakora akumariye iki, wamuzaniye iki, wamutekereje ute, ushingiye kuki wamwemeye, kuki wamwemeye, washakaga iki hagati yawe nawe. Iyo niyo nzira y'urukundo rwiza. Iyo ruhagaze rutyo, amakosa ntuyitaho, ahubwo ureba akamaro n'agaciro uwo muri kumwe agufitiye. Ibyo rero ni ikintu cyiza cyubaka urukundo. Muri uru rukundo rero hari ibyo ugomba gukora. Pawulo nawe yabigereranije nuko Yesu yakunze itorero. Yakoze ikintu gikomeye, yitangiye itorero, ariko ku manywa na nijoro aribera amaso, ariba hafi, ararikuyakuya, akaryogesha ijambo rye n'amazi. Kwa kuryuhagira, cyagihe dusaba imbabazi, cyagihe dupfukama tutunyabuneka, twatekereje nabi, twavuze nabi, twarakaye, byagenze gutya, tubabarire. Yesu azi icyo turi cyo muri we, azi abo turi bo muri we, kandi azi igituma turiho, azi icyatumye tubaho, azi umurimo yakoze. Ibi rero Saviye nawe ugombye kubimenya, ukamenya nirere ni iki muri jye, ni iki mu buzima bwanjye. Iyo turebye ku murongo ntibuka neza, ngira ngo ni wa 66 bice 24 igitabo cy'Itangiriro, umugaragu wa Aburahamu azanye Rebeka, Isaka ngo amukubise amaso amubonye arishima, ngo amujyana mu ihema rya nyina aramurongora, ngashira agahinda n'umubabaro by'umubyeyi we nyine yari yarapfushije. Aho yahise abona igisubizo kingana nk'uko yabonaga ihumure n'inama z'ababyeyi be akibafite. Barangije gutandukana nawe, yagize ikibazo gikomeye cyane. Ndibwira ko ijambo ry'Imana ryo riratubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akajya kubana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Aha rero niho Yesu ahagarara akamenya agaciro k'itorero mu buzima bwe, kuko kugira ngo ribeho hari ibyo yemeye, hari ibyo yemeye gutanga, hari ibyo yemeye kwiyambura. Yiyambuye icyubahiro, yiyambuye ubwiza, yemeye kubabara, yemeye guca mu ngorane nyinshi kugira ngo itorero ribeho. Arikorera imirimo rero ituma itorero rikomeza kugira ubwiza ashaka. Kugira ngo rero Egide nawe akubere mwiza, uzabigiramo uruhare, uzabigiramo uruhare. Uramenye ntuzarya ikijumba wenyine,
ntuzafata umugati wenyine, ntuzafata agafanta wenyine, akantu akari ko kose ujye umenya yuko mukwiriye kugasangira nande na Ejidi. Ibyo rero bizaba muri ya nzira yo kumwereka ko umukunda, kandi inshingano y'urukundo ni nziza cyane, ni inshingano yubaka urugo. Hafi y'ibyo tuvuze tutagiye kure cyane, ni ukugira ngo ijambo ry'Imana turireberemo ritugaragarize neza igishobora gutuma ya makimbirane atabaho, icyo dukwiriye gukora kugira ngo dukumire ikintu icyo ari cyo cyose cyazana ibice hagati muri twe, cya gisenya ingo. Kandi twebwe iyo dushingiye ku ijambo ry'Imana, Yesu araza kubaka ingo zacu. Yesu abaha umugisha kandi abagirire neza. Twagira ngo rero tuhinire hano izi mpuguro, kuko n'ubundi mwarazumvise. Tubifurije rero kuzagira urugo rwiza. Twongere tubasabe muhaguruke, tugire n'ibindi tubabaza kugira ngo mugire no ku mwanya wo kurahira uyu munsi wa none nk'abagiye kubana batakiri babiri, bagiye kuba umwe. Mwihangane mwongere muhaguruke. Ibyo tubabaza, turabanza kuri Xavier. Uraza gutega amatwi wumve ibyo tukubaza, niturangiza kukubaza kugira ngo dusubize, uramanika ikiganza cy'iburyo utubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye. Imbere y'Imana ishobora byose, iz'umutima wawe, n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu, ndakubaza wowe gira imbabazi Xavier ko wemeye kubana n'uyu Nirere Egidia ngo akubere umugore mushyingiranwe mu itorero. Uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu, cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Ikiganza cy'iburyo tubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye. Akwegereze ka mikrofone. Aba bari hafi rero bahaguruke kugira ngo babegere babafashe. Tubyemera. Umuha amashyi menshi cyane, umuha amashyi. Katubaze Nirere, imbere y'Imana ishobora byose, iz'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu, ndakubaza wowe Nirere Egidia ko wemeye kubana n'uyu Igira imbabazi Xavier ngo akubere umugabo mushyingiranwe mu itorero. Uzabana nawe mu rukundo umugandukira ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu mubabaro cyangwa mu munezero, arwaye cyangwa ari muzima, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu, cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Ikiganza cy'iburyo tubwire uti ndabyanze cyangwa ndabyemeye. Njyemeye nishimye. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Reka rero dusabe Xavier amwegere gato, mutwikurure, kuko ubundi iyo mutwikurura mbere bakatubwira ngo ntabwo babishaka, byari kuba ari ikosa. Narangiza muhobere avuga ati rwose ngibi nayibonye umunsi wa none wabaye wanjye. Noneho abantu bahaguruka gufata amakuru, abantu bahaguruka kureba, mwihangane kandi mwe kuvuga, mwihaguruka, nimwicare, turaza kubashyira hano mu barebe neza mu kanya. Urumve turagushimye wa Mana we, urumve turagushimye wa Mana we, aya mashyi na yawe,
aya mashina yawe ayaca aya mashina yawe kuri uyu munsi aya mashina yawe amashinayo aya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina yawe. Amen. Haleluya, haleluya. Ngaho musubire mu myanya yanyu. Ndatekereza ko abanyamakuru amakuru mumaze kuyafata neza. Muduha akanya rero dukomeze umudiyakona dusubirizeho kariya kameza hari. Abarimo kubafasha mwemwe mwe kwicara turacyakomeje. Yego. Abanyamakuru rwose mwihangane mutanga umwanya mwiza kugira ngo noneho dukurikirane indahiro. Saviye wasanze ari we? Niwe cyangwa siwe? niwe cyane ahubwo. Niwe cyane. Ngaho rero fata urwo rupapuro udusubiriremo ayo magambo ariho wemeza uburyo mugiye kubana. N'ikiganza cy'iburyo bagufatire ka mikrofone nta kibazo. Jewe Girimbabazi Saviye sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu Nirere Egidia ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye, sinzifuza abandi bagore. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Imana izabifasha. Mumuha amashyi menshi cyane. Yego. Noneho rero Amen. fatira Nirere mikrofone. Isavira yifata. Wowe yifate. Isavira yifata. Ni wowe uzi uko ubigenza yifate. Nawe arambuye ikiganza cy'iburyo arahira. Jewe Nirere Egidia sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kujyana n'uyu Girimbabazi Saviye ngo ambere umugabo dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye, sinzifuza abandi bagabo. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Amashyi menshi. Noneho impeta zanyu ziri hafi. Buri wese afate impeta ari bwambike mugenzi we. Mundebe hano muzifate gutya kugira ngo abanyamakuru bafate ayo makuru. Ariko Saviye hari akandi ngiye kugusaba urongera ubwo wamenye icyo navuze. Yego amavi hasi. Yego mukura ako kameza mugakureho kajya ku ruhande.
sawa yeah. none se ko mbona mukabije kungingiriza mufata amakuru harya amaso yanjye yo ntakwiriye kureba ibi byiza yeah. mwarangije gufata amakuru okay. ngaho rero naguhe ikiganza cy'ibumoso mu gatoki gakurikira agahera bakwegereze rwa rupapuro bagufatire mikrofoni usoma uvuga ngo nkwambitse impeta jewe Girimbabazi Xavier wambitse impeta y'urukundo gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. yego nawe mwishyure yego nyire ngaho umukobwa wanjye Xavier muha ikiganza cy'ibumoso Nirere Egidiye wambitse impeta y'urukundo gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose mbihamije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. amashyi menshi amashyi menshi amashyi menshi amashyi menshi yeah. ntacyo mubihorere bahobera nimwe mufata amakuru gusa uyu munsi ni uwabo yego ngaho murambura ibiganza gutya n'impeta zirimo yego n'ako kazi kakarakenewe rwose murakoze bo bagipfukamye rero hariya reka saba abakozi b'Imana bashumba bagire hino tubasabire umugisha mugabanye amajwi mwere kuvuga kugira ngo dufate akanya ko gusenga Imana. Reka dusabe Pasiteri Murangira atuyobore mu masengesho. Mana turagushimiye, iyo usezeranije urasohoza, niyo mpamvu tugushimiye kuko ushoje umugambi mwiza kubw'abana bacu Egidiya na Xavier, barahira imbere yawe n'imbere y'itoro ryawe Mana ko bazabana ubuziraherezo kugeza igihe batandukanijwe n'urupfu. Turabasabiye tubaturaho umugisha, baha umugisha utagabanije, tubaturaho umugisha wo mu buryo bw'umwuka, umugisha mu bugingo bwabo. Mwami tubatureho imbaraga zawe zikomeye cyane, ububakira urugo ruhire, urugo rw'umugisha, urugo rw'amahoro,
uzabaye hungu na kobwa mu izina rya Yesu Kristo. Turabasabiye umugisha wawe ubomeho ubane n'abiteka ryose. Reka urugo rwabo urugo rw'umugisha, reka urugo rwabo urugo rw'abanyamahoro, reka bazarwinjiramo n'abanyamahoro. Reka mwami Imana data wa twese, Mwuka Wera akora imirimo hagati muri bo. Uyu munsi wa none turawukuragije mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ukomeze kubana n'abiteka ryose. Baho umugisha, baho umugisha, baho umugisha mu majya n'amaza, baho umugisha binjira, baho umugisha binjira mu rugo rwabo, baho umugisha mwami igihe cyose cy'imibereho yabo. Twizeye ko utanze umugisha, reka umugisha ku itoro ryabo, kandi reka babe umugisha muri karitsiye bagiye guturamo, reka umugisha mu murenge batuyemo, reka umugisha umugisha. Twizeye ko utanze umugisha ku bana bawe, ni mu izina rya Yesu Kristo byambaje twizeye, amen. Reka abakozi b'Imana babakore mu biganza babifuriza umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Murambura ibiganza duha Imana icyubahiro. Yesu rero abaha umugisha. Mwongere mwicare kugira ngo tugere mu mwanya wo gusoza icyiciro tugezeho. Mugabanye amajwi y'ibyuma kugira ngo tuze kumvikana neza. Xavier mutaricara ni muze hano, ndabashaka hano. Siyoni nta karirimbo ko. Urumve turagushimye wa Mana we, urumve turagushimye wa Mana we. Engwa ya mashina yawe, ayiwe engwa ya mashina yawe, ngizi impundu ni zawe, ayiwe ngizi impundu ni zawe, ngizi impundu ni zawe. Urumve turagushimye wa Mana we, urumve turagushimye wa Mana we. Engwa ya mashina yawe,
rero dukurikirane uyu mwanya wo gusinyira ibyo barangije kurahirira. Habanze musaza w'umukobwa wamaze kumutanga yigire hino. Musaza w'umukobwa yigire hino. Jewe Pastor Munyarukiko André kubw'ububasha mpabwa n'Imana n'itorero rya Pentecote ADPR ryo mu Rwanda, uyu munsi nemeje ko Igira Xavier abaye umugabo wa Nirere abaye umugore wa Xavier. Icyateranijwe n'Imana umuntu ntakagitandukanye, kandi uyu munsi Uwiteka abaye umugabo wo guhamya ibyo gushyingiranwa kwanyu. Uwiteka abaha umugisha, Uwiteka abarinde, Uwiteka abarebe neza, Uwiteka abaha amahoro none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ngira ngo tugeze mu mwanya wo guhumuza umwanya twari dufite, ariko reka dusabe Pastor Muze Haroni asenga ashimira Imana uyu mwanya utambutse. Narangiza gusenga turasaba abantu batarenze 4 kwifuriza bene data umugisha n'urugo rwiza. Mana turagushimiye cyane, tugushimiye umuteguro wawe, tugushimiye umugambi wawe, tugushimiye kugira neza kwawe. Iyi gahunda ni wayitangije kandi uyihaye gusoza muri kano kanya. Abana bacu Uwiteka Nyiringabo, oh haleluya, Xavier na Nirere
twamaze gusezerana imbere yawe kandi Uwiteka Imana niwe wabiteguye bityo rero urugo rwabo turusabiye umugisha Uwiteka Nyiringabo ujye ubagenderera ujye ubaganiriza ujye ubaba hafi ujye ubakomeza kandi Uwiteka Imana abantu bose mwami baje muri ubu bukwe bose nubaha umugisha oh haleluya Mana Nyiringabo Uwiteka tugwaye icyubahiro cyawe mwami kandi twese turi hano kubera ibyishimo n'umunezero twese tugukwema amashyi menshi cyane Mana haleluya tugwaye impundu nyinshi cyane Mana icyubahiro ni icyawe none iteka ryose tugambaje Imana mwiza Yesu umwami wacu amen amen haleluya haleluya uzamukunde n'igiciro gikomeye cyane imbere y'Imana n'imbere yawe niwe nawe ubonye umugabo mwiza haleluya uruta abandi bagabo bose haleluya uzamukunde uzamwubahe kandi Imana ijye ibaba hafi iteka ryose amina haleluya nkabwira imiryango n'itorero n'abavandimwe mwese ngo murambure ibiganza mubiberekeze uvuga ngo Mana ubahe imigisha Mana ububakire urugo Mana uzabaha imigisha isesekaye haleluya haleluya Imana bashimeza speciali aya speciali aya speciali bimuretse rimwe kabiri gatatu haleluya haleluya ndayose mwarimu Bosiko dusome ijambo ry'Imana rifuriza umugisha w'Imana ryo kububaka ryo kubakomeza emere ijambo ry'Imana muryandike ahantu muzajye murisoma haleluya igitabo cyo kubara ibice 6 24 ugeze kuri 6 Imana ibaho umugisha haleluya reka dusome ijambo ry'Imana igitabo cyo kubara 20 ibice 3:24 Uwiteka agumugisha akurinde Uwiteka akumurikishe mu maso he akugirire neza Uwiteka akurebe neza aguha amahoro mwari mubiri none mwayumwe Imana ibuzuze mu izina rya Yesu murakoze nicyo mbifurije imbere y'Imana Imana umugisha Yesu ashimwe haleluya natwe ku itorero rya Rukomo ya kabiri reka nsabe ababyeyi barambure ibiganza baha ikaze asifiwe mu ruganda rw'ababyeyi ba Rukomo ya kabiri ababyeyi muha ikaze twungutse mu Kristo mushyashya abirubona mwihangane mwaraturereye Imana ibahe umugisha haleluya abagabo duha ikaze Sifia basabiye mu bagabo turambure ikaze welcome ngiye kuba ijambo ry'Imana rigufi dusanga mu gitabo cya Yeremiya ibice 39:12 Safie turishimye ko Imana isohoje ibyo yavuze aravuga ngo umujyane umumenye ntugire icyo umutwara ahubwo icyo azakubwira cyose ari cyo uzamukorera mwakira ijambo ry'Imana amen murebe icyo azakubwira cyose abe kizagira gute haleluya iryo jambo urizirike ku nkingi z'umutima wawe mujye inama barakoze twari twakoze bane abayobozi babiri tuvuye kurabishya cyane ahubwo dusubize gahunda umuyobozi akomeze kugira ngo Kimwe mu gihe
bwawe n'ubwiteka ryose. Musingizwe reka tugushime tugusingize musingizwe mana reka tugushime amagare n'amafarashi ubambutse inyanja
Yego abanyegiputa bumvise inkuru zawe bagira ubwoba baratinya abanyegiputa bumvise inkuru zawe bagira ubwoba baratinya tuza kunambaho gitare imirimo yawe iradutangaza tuza kunambaho gitare imirimo yawe iradutangaza Imana ishimwe wabanye na Dawidi yo iwana na Gideyoni ku rugamba wambiwe wabanye na Dawidi yo iwana na Gideyoni ku rugamba yego wahagaritse izuba ubwo Yesuwa yari ku rugamba ararwana aranesha wahagaritse izuba ubwo Yesuwa yari ku rugamba ararwana aranesha wabanye na Dawidi yo iwana na Gideyoni